Sinzi uko ameze nabira. Ibyatsi bimaze gukura pe turakabije. Abirandura ka. Gatera we. Wiri. Nyagasani ibi ni ibiki? Akwa munyarwanda igihe bavugiye ngo ntukave mu rugo indwara itarangiye ntabwo wumva. Wa mugabo nakubazaga ikijyanye n'umuti ibyo by'indwara nanjye izo mfite zirahagije. Mbere yuko tuvugana metero nyaho ngaho imite nzibona aho ngaho. Cyo twavugana ibindi byose birangira byawe. Urashaka iki? Nakubazaga ikijyanye n'umuti. Ni ukuri kw'Imana afite ikintu bita indwara indembeje muri no minsi. Umuti ki njye mbwira mve mu nzira ndi kwikorera ndabona hano ndi musinzi. Burya hano ni wawe. Ni wanjye. Njye nashakaga ndi gushaka ikintu kijyanye n'umuti, ndi gukorora, ndi kwita. Shiraho intoki. Ziki gikororwa cyakiri kuza kinuka ajya ngo kirimo neza. Nukuri ko Imana mugabo mbabarire wandangira umuti. Mbabarire undangira umuti. Nk'abantu mwini coronavirus. Ariko sereka nkubaza. Umuti wa mbere. Ejo bundi umuyobozi w'umudugudu yatanze amafaranga y'abantu bavuze ingoma. Bayivujije rimwe kabiri gatatu. Ariko wowe ufite ibitwi bimeze nk'ibikoboko by'igare wagira ngo ni wumva. Iyo bavuze guma mu rugo bavuze tembo nyose. Ese ubundi bongo rindi uvuga ngo guma mu rugo. Uri numbwira ngo gume mu rugo. Bo hano uri mu rugo, hano dukubitanye ni mu rugo. Ariko ndeze umenya ko narinje kureba, narinje hariya ku muturanyi rwose nsanga n'ibyatsi byarameze. Reba, ibyatsi byarameze byaruze igipangu. Nuwaza wose namubwira ko ndi gutegura igipangu. Amugaye tuvugisha ukuri. Waguma mu rugo ureba n'ibihe turimo ukuntu bimeze. Naho gukora icyo kurya, naho gukora ikintu kijyanye n'icyo kuba ko cyakubeshaho. Ukaguma mu rugo uvuga kuryamye uri kwamara iki ko wazapfira. Nubu gutyo mbona. Sinkubeshye. Nabuze n'umuntu wama n'amafaranga 500. None waguma mu rugo ukakubye guhururiza kuko nge sinabyemera. Umuntu uri gukorora gutyo nk'urwaye agatuza k'imyaka 3. Warangiza ugacira igicurane hariya ndaguki. Ubu nunyanduje. Turahamagara abashinzwe umutekano kuko nta kuntu wava iwanyuje kunyanduriza abana n'umuryango. Akosura nduvuga ngo ndakwanduje. Ubu tugiye kugupima ngamo. Kare kuzabaze none se guma mu rugo ko nge nayizihirije nkaguma mu rugo. Abayobozi reba uburyo umvaga abanyamagambo. Nubuko Imana ngiye ubabwira ikibazo. Ubabwira ikibazo mfite niba uri umuntu utangira umuti wundi hagira ugabanye ivugo. Sindava hano sindava hangaha rwose kuko ngiye mu rugo nakanduza abantu benshi. Senda kwaduje ako muvanda umuntu abagira inshuti mukamusendereza urugo. Uzi ko burya umuturanyi mubarutwa n'ikiguru. Mwese ari umuhoro ngutije ngo genda utemagura biwawe. Je nkuranje nkubaza umuti w'indwara w'ikibazo mfite. Ndiko nanje kuko ko mfite umuriro mwinshi. Ndikwitsamura bya buri kare. Uretse nkubwira utaranarenga aho ngaho. Icambere cy'umwana umubyeyi arihakana umwana yabyaye. Urukumva umwana arihakana nyina. None inshuti ni wowe uje kunyiyandurira. Ubuse nk'ubu nkawe aho wakavuze ati byibura hari icyatsi nzi cya runaka ku buryo cyakuvura agatuza ugakora. Ubuse nk'ubu nje kukuba nje kugusaba ibiryo wenda ngaburira n'umwana nasize mu rugo wabima. Reka nduje uranyanduje. Ariko umva nkubwira utararenga mutaru kugira ngo utanduza n'abandi. Ngiye kukubwira nimero uhamagara. Uhita ugenda bagupime banakuvure niba ngombwa ugaruke nta gituntu urwaye. Rukumva? Ukigera mu rugo uhita uhamagara guhera rimwe 2 urenzeho kane inyuma. Wabyumvise? Wa mugabo we ayo makuru afite ka hano ni magira ndi bukire. Ko ngiye mfite ikibazo gikomeye cyane. Amakuru afite. Amakuru ndayafite neza ni ikigo nderabuzima cyita ku bantu bese baba bakeka icyo cyorezo. 114 urafite neza ko nimamagara bari bonyumve nkababwira ikibazo mfite. Neza cyane kandi barakugabura niyo nzara yawe numvise ufite. Uri kuzuyitura abantu n'abanduza icyo gituntu. Niyo ndwara yose urava yishize. Kandi none ahangaha hita umuhamagara n'amayinite batarayatwara dore na ndose ugura amayinite. Ihute. Iyo nimero isaba amayinite. Isaba amayinite oya nari nibeshye. Ntabwo isaba amayinite. Ariko iyo ufite amayinite nabwo wayihamagara nayo akagarukaho. Ntabwo isaba amayinite wowe ugende muvugane nimumara kuvugana wumva uburyo byifashe baze bakujyane rwose wirenga aho ngaho nako. Gutize telefone nabahamagara. Ariko
wanduje abantu benshi. Buretse namugiriye niyo sibyo none ngiye ikintu ngiye gukora kanjende kandi uranakoze pe hoya ujye kujya kwanduza abandi nicyo kibazo ndetse baransanga ahangandi. Okay, reba ikintu wishyira ku munwa wishyira ku munwa kugira ngo udawugira n'umuntu muhura utagira umuntu muhura ukamwanduza kugira ngere mugeze mu rugo meze gutya nk'umuntu upfutse nk'umuntu nk'inkono y'ibijumba. ni gutyo ngaho genda Yesu we avandi tokosa tani riko sukuma Yesu iki kingeke kirajyahe badi wanjije uyo bavuze guma mu nzu bavuze soka nje gufasha ku mirimo ku Rwanda dufite injiji nyinshi uzikuri kiburaburi uyu mugabo afite icyorezo ahubwo we